Yesu ashimwe. Reka dushime Imana cyane iduhaye umwanya ngo twongere tuganire ku ijambo ryayo, ariko nkuko yabisezeranye mu ijambo ryayo ko nitujya kwiga ijambo ryayo tuzatuma tukayambaza tukayisaba umwuka wayo ngo atuyobore. Reka tubanze dusenge. Mwami Imana yera ikiranuka, mu gihe wacu dukunda, turagushimye turagwimbaje kutubereye Imana, izina rye rihabwa icyubahiro. Mu isi no mu ijuru nta yindi Mana ihwanye nawe, nicyo gituma tugucira bugufi tukagusenga, tukwambaza, twifuza kuyoborwa nawe. Turagushaka ubuntu, izina rye rihimbazwe. Turifuza ko uyu mwanya twakumva uvugana n'imitima yacu, imitima yacu uyikoreho ibangukire kumva ijwi ryawe ry'impuhwe. Mwami Imana yacu, izina rye rihabwa icyubahiro. Twiyoborere mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo, amen. Tugiye kuganira ku magambo avuga ngo uwahumbye neza. Uwahumbye neza. Turifashisha igitekerezo kiri mu gitabo cya Rusi igice cya 2. Rusi igice cya 2. Ntabwo tugiye kureba ibya Rusi avuga ngo rwose ngo singusiga ngo uzagwa niho nzagwa, ahubwo turiga igice cya 2, Rusi ahumba mu mirima ya Bowazi amugirira neza. Reka dusome. Nuko Nawomi yari afite mwene wa w'umugabo we, umuntu ukomeye w'umutunzi wo mu muryango wa Elimeleki witwaga Bowazi. Tugende gake gake tubanze tumenye uyu muntu yaragiye mu murima we ninde. Bibiliya tubwiye ngo ni umuntu ukomeye w'umutunzi. Umuntu ukomeye w'umutunzi. Mbese hari undi muntu Bibiliya yaba yita ukomeye? Mbese hari undi muntu Bibiliya bigaragaza nk'umutunzi ku buryo Bibiliya yaba ishaka kwerekana Bowazi nkaho ashushanya uwo nguwo? Kugira ngo tumusobanukirwe neza, reka dusome ku murongo wa 20, kugira ngo tubanze tumenye neza iby'uyu muntu uwo uyu Bowazi ashushanya. Umuntu ukomeye, umuntu w'umutunzi ninde Rusi yagiye guhumba mu mirima ye, kugira ngo tubifate icyitegererezo. Umurongo wa 20, Nawomi abwira umukazana we ati, uwo mugabo ahiriwe kuwiteka, utarorereye kugirira neza abakiriho n'abanyakwigendera. Nawomi arongera aramubwira ati, uwo mugabo ni mwene wacu wa bugufi, umwe mu bacunguzi bacu. Uyu murongo uragaragaza ibintu bitatu. Icyambere nuko uyu mugabo ukomeye w'umutunzi hari icyo akora, nuko agirira neza abakiriho n'abanyakwigendera. Icyo ni kimwe Nawomi yamubwiye. Ijambo rya kabiri yabwiye Rusi, Nawomi yaramubwiye ati, uwo mugabo w'umutunzi, uwo mugabo ukomeye, uwo mugabo ngo ni mwene wacu wa bugufi. Iri naryo ni ijambo tugiye kwitaho cyane. Kandi irya gatatu yaramubwiye ngo numwe wo mu bacunguzi bacu. Icyo nicyo kwitaho. Mbese hari abacunguzi bangahe? Ngo numwe mu bacunguzi bacu. Ayo magambo atatu tugiye kuyasesengura neza turebe, turaza kumenya uyu mugabo Bowazi yashushanyaga. Uyu mugabo witwa ngo ni umugabo ukomeye kandi ni umugabo w'umutunzi. Icyambere kugira ngo tubisobanukirwe, ngo agirira neza abeza abakiriho n'abanyakwigendera. Abakiriho n'abanyakwigendera. Reka turigaruka mu kanya ko tubanze turebe ni mwene wacu wa bugufi. Mwene wacu wa bugufi. None turaza kugaruka kuba agira neza abakiriho n'abanyakwigendera, tuze kureba kuba ari umwe mu bacunguzi bacu, dusobanukirwa uwo ari we. None tumenye umurima Rusi yagiye guhumbamo ni uwande, kandi umurima twe dukwiye kujya guhumbamo ni uwande. Wenda guhumba hariho abatabisobanukirwa bakiri bato. Guhumba twajyaga tubikora turi abana bato. Iwacu baba bamaze gusarura, wenda nk'ibishyimbo, tugasubira inyuma mu murima basaruye nk'ibishyimbo, tukajya guhumba, tukagenda dutoragura ibishyimbo byagiye bimeneka byitonora bikagwa hasi, ibyagiye bisigara bataranduye tukabitora nabyo, ku buryo wasangaga umuntu akuyemo nka 1 nka 20. Ibyo nibyo twitaga byitwa guhumba. Nuko Rusi ngo yagiye guhumba mu murima w'umugabo ukomeye, umugabo w'umutunzi, umugabo ugirira neza abakiriho ndetse n'abanyakwigendera, umugabo
w'umucunguzi wacu, umwe mu bacunguzi bacu, kandi ngo akaba mwene wacu wa bugufi. Kugira ngo dusobanukirwe mwene wacu wa bugufi, reka turebe mu Baheburayo igice cya 2. Abaheburayo igice cya 2 turahera ku murongo wa 11. Haranditse ngo kuko uweza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe, nicyo gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se. Ni mwene wacu. Ati nzabwira bene data izina ryawe, muririmbire ishimwe hagati y'iteraniro, kandi nzaba ariyo niringiye, kandi ati dore ndi hano jyewe n'abana Imana yampaye. Uyu mugabo uvugwa ahangaha ngo ntabwo akorwa n'isoni zo kutwita bene se. Uyu mugabo uvugwa ahangaha ngo aravuga ati dore ndi hano. Ni umugabo ubera hose icyarimwe, aho waba uri hose aravuga ngo ndi hano. Waba uri i Kigali, waba uri mu ntara, mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyaruguru, mu majyepfo, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze yarwo, waba uri muri Afurika, mu Burayi, aho uri hose aravuga ati ndi hano. Uyu mugabo ninde uvuga ati ndi hano? Uyu mugabo ninde uvuga ati ntabwo nkorwa n'isoni zo kubita bene se? Ati kandi ari ikintu gitangaje kirimo hano. Aravuga ati ntabwo nkorwa n'isoni zo kubita bene data, kandi hirya akavuga ati dore ndi hano n'abana Imana yampaye. Abita abana be, kandi atwita abana be, kandi akatwita bene se. Uyu ni mukuru wacu, ni mwene wacu wa bugufi. Umva uko bavuze kugira ngo tumusobanukirwe neza. Ku murongo wa 14 ngo nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu, ari we Satani. Uyu ni Kristo Yesu uvugwa. Kristo Yesu niwe wambaye umubiri wacu w'abantu. Yari Imana ariko yambara umubiri wa kimuntu. Ngo nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu, abone uko abatura bahoze mu bata bwo gutinya urupfu bw'umukobwa kwabo kose. Ati kandi rero tuzi yuko atari abamarayika yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanywa na bene se kuri byose, ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi, kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu. Kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Kristo Yesu yambaye umubiri wa kimuntu, yambara umubiri wa mwene Adamu, kandi arababazwa, abaho nabi, ahuza umubiri n'amaraso natwe, kugira ngo abone uko tubatura, adutabara, dukure mu byaha. Nguwo mwene wacu wa bugufi, ni mukuru wacu, kandi n'Imana yacu. Aravuga ati jyewe, ati ndi hano n'Imana n'abana Imana yampaye. Ngo ni mwene wacu wa bugufi. Uwo niwe mugabo witwa ukomeye, uwo niwe mugabo witwa umutunzi, ndetse hari Bibiliya yavuze ngo azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye. Ni umugabo ukomeye. Nguyu uwo yagiye guhumba mu murima we Rusi. Ndetse wenda tugaruke kuri aya magambo ngo uwo mugabo aherewe ku Uwiteka. Mwibuke neza ijambo ngo ahiriwe ku Uwiteka. Ubwo Yesu yajyaga i Yerusalemu ahetswe n'indogobe, abantu batangiye kuririmba ngo arahiriwe, ngo Hoziyana ahasumba hose, Hoziyana hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Ahiriwe ku Uwiteka rero. Kandi ngo ntabwo yarorereye kugira neza abakiriho n'abanyakwigendera. Buri hari abantu bari mu itorero baramaze kuba abanyakwigendera, barapfuye mu by'umwuka, abo nabo bagirira neza. Abari mu itorero nabo bakiriho, bagifite ubuntu bw'Imana mu mibereho yabo, umwuka w'Imana akorera mu mitima yabo, abo ngabo nabo abagirira neza. Ariko witonde, ntabwo babanje ngo abanyakwigendera bakurikiza abakiriho, ahubwo babanje abakiriho bakurikizaho abanyakwigendera. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko kugira ngo agirire neza abanyakwigendera, abinyuza mu bakiriho, abantu b'Imana bafite imibereho mizima y'iby'umwuka, babana n'Imana, bakorana n'Imana, nibo banyurwamo kugira ngo bagere mu bapfuye mu by'umwuka.
kandi afite ubushobozi bwo kubagira neza naho barabaye banyakwigendera koko barapfuye mu by'umwuka. Mwene ndatanze arabona yageze icyigisho agaruka ku bantu Yesu yazuye ko bari mu byiciro bitatu. Yazuye abantu batatu gusa. Yazuye umwana wa Yayiro, umukobwa wa Yayiro, amusanze mu rugo, bishushanya abantu bapfuye mu by'umwuka ariko bakiri mu itorero. Nanone azura umuhungu w'umupfakazi w'Inayini, uwo yari amaze kuva mu rugo ari mu nzira bajya kumushyingura. Ashushanya abantu bamaze gupfa mu by'umwuka ndetse barimo bagenda basohoka mu itorero, bagenda bava mu bantu b'Imana bajya kwifatanya n'ab'isi. Abona afite ubushobozi bwo kubagirira neza akabazura. Uwa gatatu yazuye ni Lazaro, uwo bari baramujyanye ntibamugeza hanze gusa ngo baranamushyinguye amara iminsi 4 mu gituro. Uwo nawe yaramuzuye. N'aba bandi bamaze gupfa rwose basubiye mu byaha, afite ububasha bwo kubazura. Yitwa umugabo ukomeye kandi ni umutunzi w'imbabazi. Ariko se kuki bavuze ngo numwe umwe mu bacunguzi bacu? Mbese hari undi mucunguzi twari dufite? Hari undi mucunguzi twari dufite? Reka dusome muri Rusi igice cya 3 umurongo wa 12 wumva uko yavuze. Yaravuze ngo nukuri koko ndi umucunguzi wanyu, ariko hari undi undusha kuba umucunguzi wa bugufi. Hari umucunguzi wa bugufi twegereye cyane kurenza we. Mbese uwo ngo abasha kuducungura ko tuzi ko nta rindi zina abari munsi bose bakirizwa amari rya Yesu. Kadusome mu gice cya 14 umurongo wa igice cya 4 twumva uko avuga. Umurongo wa mbere, Bowazi mu marembo y'umudugudu yicarayo, wa mucunguzi yavuze anyuraho baramuhamagara. Reka twihute. Umurongo wa 3 abwira umucunguzi, wa mucunguzi ati Nawomi yaragarutse yavuye mu gihugu cy'Imowabu. Umurongo wa 4 nashaka kubikubwira kugira ngo uyigurire, nushaka iyo sambu ngo ye uyicungure. Reka nsome umurongo neza kugira ngo tubumve. Umurongo wa 3 abwira wa mucunguzi ati Nawomi yaragarutse yavuye mu gihugu cy'Imowabu, none arashaka kugura isambu yari ya mwene wacu Elimeleki. Nashakaga kubikubwira no kukubwira nti uyigurira imbere y'abicaye hano n'imbere y'abakuru b'ubwoko bwacu. Nushaka kwicungura uyicungure, nutabishaka mbwira mbimenye, kuko ari nta wundi wayicungura utari wowe nanjye ugukurikiye. Ni wowe nanjye ugukurikiye. Hari ahandi yavuze mu gice cya 3 ngo niwe wabugufi kurutaho, niwe utwegereye cyane. None ahangaha abaye wa kabiri. Mbese ni Yesu agaragazwa nk'uwa kabiri, naho bamwita Adamu. Hari aho Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere ntabwo abasha kuducungura. Bibiliya iratubwira ngo Adamu wa mbere yaje ari ubutaka, ariko Adamu wa kabiri aza ari umwuka, ndetse ngo ahesha ubugingo. Rero Adamu wa mbere ari we mubiri ntabwo abasha gucungura umuntu. Ntabwo bishoboka. Ntabwo ashobora gukizwa ari we wese. Uzasanga inshuro nyinshi abantu bashaka gukizwa n'imirimo bakoze. Na Adamu wa mbere urimo akoreramo. Adamu akimara gukora icyaha ngo yiremeye ibicocero mu bibabi by'umutini. Abantu biremera ibicocero mu bibabi by'umutini bashaka gukizwa n'imirimo bakoze. Umuntu akumva ko azakizwa nuko ari umuyobozi w'itorero, akumva ko azakizwa nuko ari umubwiriza, akumva ko azakizwa nuko ari umudiyakoni cyangwa umudiyakonikazi, kumuririmbyi. Ibyo byose ntabwo byagukiza, ahubwo hakenewe Adamu wa kabiri, umucunguzi wacu wa bugufi. Umucunguzi wacu wa bugufi. Uwo nguwo niwe Rusi yagiye mu murima we. Reka tugaruka mu gice cya 2 twumve ngo yagiye mu murima w'umuntu ukomeye w'umutunzi, nuko aragenda humba mu mirima. Umurongo wa 3 aragenda humba mu mirima akurikiye abasaruzi. Umurima yagezemo yari wa Bowazi wo mu muryango wa Elimeleki, ariko yari atabizi. Bowazi avuye i Betelehemu araza asuhuza abasaruzi ati Uwiteka abane namwe. Nabo baramusubiza bakamabwire abari mu murima w'uyu mugabo ukomeye bahabwa umugisha n'Uwiteka, babwirwa amagambo aryoheye amatwi n'umutima ngo Uwiteka abane namwe. 5 maze Bowazi abaza umusaruzi ati uyu mukobwa ni uwande? Umuntu uri mu murima w'uyu mugabo ukomeye, umva uyu mugabo ukomeye yifuza kumenya ibye. Mbese ujya utera amatsiko ugakamura intekerezo z'umwami kugira ngo yifuze kumenya uwo ari we.
mbese ujya ugira amatsiko yo kuba mu bwatsi bwe ku buryo yifuza uyu muntu ukunda kuba iruhande rwanjye, uyu muntu ukunda kuba mu ijambo ry'Imana, uyu muntu ukunda kuba mu masengesho, uyu nguyu ni muntu ki ngo yite ku byawe, ahagarare abanza abyiteho. Ubwo yari ageze munsi y'igiti Zakayo yari arimo, yarahagaze abanza kwita ku bye. Ati uyu mukobwa ninde? Ati uyu mukobwa ni uwandi? Umusaruzi ati ni wa Mowabukazi wagarukanye na Nawomi avuye mu gihugu cy'Imowabu. Yambwiye ati ndakwinginze emera ko nkumba nkurikiye abasaruzi hagati y'imiganda. Nuko araza, yahereye mu gitondo n'ubu keretse akanya gato yinjiye mu nzu. Iri jambo ngo yinjiye mu nzu ni ryo kwitaho. Hari abantu bajya mu murima guhumba, mu murima w'umwami, ariko bakisubirira iwabo mu rugo, bakisubirira iwabo. Iri kosa ryabaye no kuri Rusi. Yaje guhumba ariko ngo agera ngo asubira iwabo. Bibiliya iratubwira mu rwandiko rwa 2 rw'Abakorintho n'igice cya 5 njya ngo ni wa 7 ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'umwami Imana. Hari abantu bajya mu by'Imana ariko barangiza bakisubirira iwabo mu mubiri. Ibi nibyo byari bibaye kuri Rusi, ariko nabana Rusi byibuze ngo byamubayeho akanya gato, ariko wowe usubiye iwanyu mu mubiri igihe kingana iki? Umaze igihe kingana iki? Reka buri wese yisuzume. Maze Bowazi abwira Rusi ati urumva mukobwa wanjye, ntukajye uva muri uyu murima, ntukajye ujya mu murima wundi kandi ntuve hano. Iri tegeko rirabwirwa abantu bose bashaka ubwami bw'Imana. Uyu mugabo ukomeye, uyu mugabo w'umutunzi w'imbabazi, uyu mwene wacu wa bugufi, ugirira neza abakiriho ndetse n'abanyakwigendera, Adamu wa kabiri, arabwira abantu bose baza mu bye, baza mu murima we, baza mu by'Imana, arababwira ati ntukajye ujya mu wundi murima, ntukave hano. Uhanga amaso ku murima basaruramo, ngo ujye bugufi bw'abaja banjye, uhanga amaso ku murima basaruramo ubakurikire. Ntiwumvise ko negetse abahungu ko batazakwakura? Uhanga amaso abaja banjye ubakurikire, ugere ikirenge mu cy'abakurambere n'abahanuzi, ubarize inzira z'abakera ubakurikire. Nuko ati ntiwumvise ko negetse abahungu ko batazakwakura? Kandi uko ugize inyota ujye ujya ku bibindi umwe kuyo abahungu bavomye. Uko ugize inyota, hari abantu abahungu be baba bagize amazi bavoma y'ubugingo, bakarara amajoro bavoma, bakajya imbere y'Imana, bakaza bafite ijambo ry'Imana, bafite ubuntu bw'Imana, bafite amazi y'ubugingo bavomye. Uko ugize inyota jya ujya kunywa kuri ayo mazi, ntabwo agukumira. Nuko Rusi yikubita hasi yubamye, aramubaza ati niki gitumye mugiriraho umugisha ko unyitayeho kandi ndi umunyamahanga? Bowazi aramusubiza ati bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye. Umva umuntu wahumbye neza, ariko wahumbye neza ntabwo umukazana agira n'ikibazo na nyirabukwe. Uwahumbye neza ajya mu murima w'umugabo ukomeye, umugabo w'umutunzi w'imbabazi, ajya mu murima wa mwene wacu wa bugufi. Uwahumbye neza amubwira amagambo y'ihumure, akamubwira ati ntukajye mu wundi murima. Umuntu wahumbye neza n'uwo abwira ati uko ugize inyota jya ugenda ugotomere kuyo abahungu bavomye. Ubu hariho abantu bazi kugotomera rwose, bajya ugasanga ararya ijambo ry'Imana, yakumva abantu barivuga ugasanga birimo ubuntu bw'Imana buramanuka bwiruha mu mutima he rwose, umva akagotomera kuyo abahungu bavomye. Wahumbye neza abwirwa amagambo ati bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye. Ubundi Bibiliya iratubwira mu Baroma igice cya 7, reka tuyavuge tuyasoma. Abaroma igice cya 7 hari nk'amagambo avuga iby'umugabo wa mbere, wa mucunguzi wacu wa mbere. Haranditse umurongo wa mbere ngo mbese bene data muzi amategeko, ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho? Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho. Ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore aba ahambuye ku mategeko y'umugabo we, yakwishakira undi mugabo.
nuko rero nicyo gitumye umugabo we akiriho, niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyikazi. Ariko iyo umugabo we apfuye ntaba agitegekwa n'ayo mategeko, nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Ni ukuvuga ngo niba Satani ari ukikugenga, warangiza ukanajya no mu by'Imana, ugashaka kuvuga ngo uragenda mu by'Imana, ufite abagabo babiri witwa umusambanyikazi, bisaba ko umugabo wa mbere apfa, bisaba kupfa kuri kamere. Rero Bowazi arimwe arabwira Rusi ngo numvise ibyo yagirira neza nyoko bukwe, aho umugabo wawe apfiriye, aho umugabo wa mbere apfiriye, aho umuntu wa kera apfiriye, aho umuntu apfuye kuri kamere, noneho abasha gushyingiranwa n'uyu mugabo wa kabiri ari we mwene wacu wa bugufi, kandi abasha kuza mu bwoko bw'Imana. Yambwira ati numvise ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhera aho umugabo wawe apfiriye, kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utaruzi. Rusi yasize se, asiga nyina, asiga igihugu yavukiyemo, aza mu bwoko bw'Imana. Ubu muntu wahumbye neza ntabwo ari wagiye mu rusengero gusa ngo bigishe ijambo ry'Imana atahe, ejo bongeye bigishe ijambo ry'Imana atahe, ahubwo umuntu wahumbye ijambo ry'Imana neza akaje kubona nk'imbuto imutunga ihindura ubugingo bwe, ni wa wundi wemera gupfa ku mugabo wa mbere, upfa ku muntu wa kera, none agapfa kuri kamere. Icya kabiri ni wa wundi usiga se na nyina n'abavandimwe. Yesu yavuze amagambo akomeye, yavuze ngo umuntu nashaka kumwigishwa wanjye ntiyange se cyangwa nyina cyangwa abavandimwe cyangwa abana be ndetse namwe ubwe ngo yiyange, uwo ntabasha kumwigishwa wanjye. Rusi biragaragara ko izi kondisiyo zose yamaze kuzuzuza. Rusi biragaragara ko ari umuntu wahumbye neza rwose, yagiye mu murima w'umugabo ukomeye, yasize byose ajya mu bwoko bw'Imana, abasha kubarirwa mu bwoko bw'Imana. Noneho ubu ngubu arangije amubwira ati Uwiteka kwitura ibyo wakoze, ugororerwe ingorano itagabanije n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli wahungiye munsi y'amababa yayo. Aramubwira ati ubu ndi Rusi ugiye gusubiza wa mugabo ukomeye, aramubwira ati nkugireho umugisha databuja, kuko umaze umubabaro ukabwira umuja wawe neza, nubwo ndahwanye n'umubaja wawe. Ubwe ntabwo ayibona nk'ukomeye, aravuga ati ntabwo mpwanye n'umwe wo mu baja bawe, afite kwicisha bugufi mu mutima. Ariko nubwo bimeze bityo, Rusi hari icyamubayeho. Igihe tuvuga ibi ngibi wisuzume nawe urebe, mbese nanjye naba naragize guhumba nk'uko Rusi. Igihe cyose nagiye niga ijambo ry'Imana, igihe cyose nagiye njya mu rusengero, igihe cyose nagiye njya mu materaniro, mbese mfite imyitwarire nk'iya Rusi, nanjye navuga ko nahumbye neza. Aravuga ngo nkugiriyeho umugisha databuja. Uwahumbye neza n'uwagiye mu materaniro akagira umugisha kuri Yesu. Umaze umubabaro. Ikindi kandi ntawe ugira umugisha kuri Yesu atabanje kugira umubabaro. Nicyo cyatumye Yesu avuga ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Umwuka w'Imana asaba umuntu akabanza gutsinda umutima we, akamwemeza ubunyacyaha bwe, bigatuma agira umubabaro mu mutima, akabona atandukanijwe n'Imana, akabona ibyaha byaramuzonze uhereye mu bworo bw'icyenyo akageza mu gitwaro hose n'ibyaha ngo n'ibisebe binuka n'inguma bitigeze gukandwa, akababazwa nuko atandukanijwe n'Imana, akagira ubwoba agatinya yuko guhagarara ibyaha bye n'amahumane imbere y'Umwami Imana. Uwo nguwo ufite umubabaro umeze gutyo, uwo nguwo umwuka w'Imana yatsinze, akaba yemejwe ibyaha bye, agashavura akajya imbere y'Imana. Bibiliya iratubwira ngo abashavura nibo bazahozwa, abashavura batyo bazahozwa. Ati nkugireho umugisha databuja, umaze umubabaro. Ubundi Bibiliya itandukanye ibintu bibiri, umugisha n'imigisha. Kugira ngo tubyumve neza, reka dufate urugero kuri Yakobo yabaga kwa Labani nyirarume. Imana imuha imigisha myinshi, agira intama, agira ihene, agira inka, agira abagaragu, agira abaja, agira abagore, agira abana. Yari afite ubutunzi bwinshi, Imana yaramuhaye imigisha rwose. Ariko hari umunsi yarayakirana na marayika avuga ngo ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Uyu mugisha yakiranaga nawe asaba n'uwuhe? Ni wa wundi Imana yari yarabwiye Aburahamu. Imana yabwiye Aburahamu iti
mu rubyaro rwawe nibwo amahanga yose azaherwa umugisha. Mbese urubyaro rw'umugore, urubyaro rwa Aburahamu amahanga yose aherwa umugisha ni uruhe? Witonde ko Imana ntabwo yavuze ngo mu mbyaro zawe, yavuze mu rubyaro, nko kuvuga umwe ari we Kristo Yesu. Rero uwo ni wa mahanga yose yo mu isi abasha guherwamo umugisha. Uwo ni wo Imana yabwiraga Aburahamu, uwo ni we Imana yabwiye Isaka, uwo ni we Yakobo nawe yabwiwe, bituma mwifuza, bituma mushaka, bituma yifuza uwo mugisha kugeza ubwo yananyuze mu nzira zibuzanyijwe ariganya mukuru we yashakashakaga Yesu mu bugingo bwe. Uwo mugisha niwe yakiranye asaba, avuga ngo ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Yashakaga ko Yesu amwiha agahindura ubugingo bwe. Ubwo Yesu azagaruka, ijambo ry'Imana yatubwira muri Matayo 25 ngo azabwira abari iburyo bwe ati nimuze mwebwe abo datahaye imigisha. Oya, ahubwo aravuga ngo nimuze mwebwe abo datahaye umugisha. Nuko Rusi aravuga ati nkugiriyeho umugisha, nkugiriyeho umugisha. Hahirwa abantu bagira umugisha ku Uwiteka, hahirwa abantu bagira umugisha ku Uwiteka. Mbese igihe umaze ujya kuba mu itorero, igihe umaze ubatijwe, igihe umaze uri, mbese waba warigeze ugira umugisha ku Uwiteka? Ndagira ngo urebe neza, wisuzume urebe niba uyu mugisha wo gutuma Imana ibasha guhindura imibereho yawe, ikaguhindura izina nk'uko yahinduye izina rya Yakobo, warigeze uwugira bigutera kujya imbere y'Imana. Mbese umurimo wagiye guhumbamo n'uwandi wowe. Ati nkugiriyeho umugisha, umaze umubabaro, akumara umubabaro. Iyo umugiriyeho umugisha akumara umubabaro, akanezeza ubugingo bwawe, agahaza ubugingo bwawe umunezero n'ibyishimo. 14 igihe cyo kurya gisohoye, Bowazi aramubwira, umva nkubwire, umuntu ugira umugisha ku Uwiteka, uwo niwe wahumbye neza, uwo ngo igihe cyo kurya kiba gisohoye. Bishatse kuvuga iki? Uwagira umugisha ku Uwiteka abasha gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Bibiliya iratubwira mu Baheburayo igice cya 8, Abaheburayo igice cya 8, Abaheburayo igice cya 8, hari nk'amagambo atubwira ngo umurongo wa 10 ngo kuko iri sezerano ryo nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi, ni Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Abo nabo namugira umugisha akabiha, bamubonye. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe undi, cyangwa ngo umuntu wese yigishe mwene se ati menya Uwiteka, kuko bazamenya uhereye kuworoheje hanyuma y'abandi ukageza kukomeye uruta abandi, kuko nzabababarira gukiranirwa kwabo, kandi ibyaha byabo sinzabyibagirwa ukundi. Umuntu Uwiteka ababariye ibyaha, umuntu ugira umugisha ku Uwiteka akamubabarira ibyaha, akahindura imibereho ye, uyu nguyu Uwiteka mu ubwenge bwo gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Ntabwo bazigishanya kuko nzabababarira. Igihe cyo kurya kiba kigeze cyo kwiga ijambo ry'Imana. Ntabwo azakomeza kujya kugotomera ko abahungu bavomye gusa, ahubwo nawe ubwe azajya kwivomera. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana, uko Yesu yavuze muri Yohana igice cya 8. Yohana igice cya 8 umurongo wa 43 haranditse ngo, ni iki gituma mutamenya imvugo yanjye? Nuko mutabasha kumva ijambo ryanjye. 47 Uw'Imana yumva amagambo y'Imana, mwebwe igituma mutumva nuko mutaraba Imana. Umuntu utarabyarwa n'Imana ngo abe umwana wayo, iri jambo arisoma agasoma nk'usoma ikinyamakuru, ntabwo ashobora kumva ijambo ry'Imana. Ariko uwagira umugisha ku Uwiteka, uwahumbye neza, Uwiteka akamumara umubabaro, uyu nguyu abarirwa mu bana b'Imana, kandi kuko ari umwana w'Imana yumva amagambo y'Imana. Nanone iyo dusomye mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, n'igice cya 2, haranditse ngo umurongo wa 14 ngo ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana, kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara ubwe ntawe umurondora. Umuntu w'umwuka, umuntu w'Imana, wabyawe n'Imana, niwe ubasha kumva amagambo y'Imana.
rero ahangaha Bowazi, uyu mugabo ukomeye, uyu mwene wacu wa bugufi, uyu mugabo w'umutunzi w'imbabazi, yabwiye Rusi ko igihe cyo kurya gisohoye. Kuki? Amugiriyeho umugisha, amumaze umubabaro. Umaze kugira umugisha ku Mana, igihe cyo kurya kiba gisohoye. Ababasha kwiga ijambo ry'Imana akarisobanukirwa, kandi umwuka w'Imana akabana nawe. Nicyo gituma ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzandika amategeko yanjye mu mitima yabo, kandi mu bwenge bwabo nibo nzayandika, ngo ntibazigishanya, kuko nzababarira ibyaha byabo. Ugira umugisha ku Uwiteka, igihe cyo kurya kiba gisohoye. Umurongo wa 14, Rusi igice cya 2 umurongo wa 14. Igihe cyo kurya gisohoye, Bowazi aramubwira, mukambabwire inshuti zanjye, umuntu umaze kugira umugisha ku Uwiteka, uwahumbye neza, wahuye n'umugabo w'umutunzi kandi ukomeye, wahuye n'umugabo mwene wacu wa bugufi, uyu nguyu abasha kuganira nawe akamubwira akumva. Bowazi aramubwira, ijambo ngo aramubwira ndarikunda cyane. Bowazi aramubwira, igihe cyo kurya gisohoye, Bowazi aramubwira. Amubwira iki? Aramubwira ati ngwino urye umutsima ukoze intore yawe muri vino isharira. Ngwino urye umutsima ukoze intore yawe muri vino isharira. Yesu yarabisobanuye neza yuko ari we mutsima wamanutse ava mu ijuru, kandi iri jambo ni ryo mutsima w'ubugingo. Ngwino urye, igihe cyo kurya kiba gisohoye. Ariko turaza kwibaza ikibazo, kuki yamubwiye ati ukoze intore yawe muri vino isharira? Ubundi vino ivuga iki? Kugira ngo tubyumve, reka dusome muri Matayo igice cya 26. Matayo 26 umurongo wa 26 haranditse ngo bakirya, yenda umutsima arawushimira, arawumanyura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Hano hari ikintu gitangaje. Bararyaga, ariko baryaga ikindi kitari umubiri wa Kristo. Birashoboka ko umuntu yaza akaba mu materaniro akagira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana, ariko ataragira umwanya wo kurya umubiri wa Kristo. Baranditse ngo bakirya, arababwira ngo none nimwakire murye, uyu ni umubiri wanjye uzabatanga, uyu ni umubiri wanjye. Baryaga ariko ntabwo baryaga umubiri we. Bakirya, yenda umutsima arawushimira, arawumanyura, awuha abigishwa ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. 27. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya, ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Ikibazo, ngo afashe igikombe arakibaheza ngo mwakire mumwe mwese nyuma yo kugishimira, ariko arangije ngo aya ni amaraso yanjye. Mbese muri icyo gikombe harimo amaraso ye? Ndagira ngo mbibutse ko kuri iyi saha umubiri wari utarakomereka na gato. Yagombaga kuba igitambo gitambirwa ibyaha by'abari mu isi, kandi igitambo cyagomba kuba kidafite inenge na ntoya. Nta namwe yagombaga kuba yakomeretse. None ko atarakomereka, ni buryo ki avuze ngo aya ni amaraso yanjye? Ni igishushanyo. Hari ikindi kirimo kitari amaraso, ahubwo gishushanya amaraso. Turakibwirwa n'iki? Ku murongo wa 29. Ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpereye none, nkageza umunsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Uyu murongo wa 29 uragaragaza neza ko icyari kiri muri iki gikombe ntabwo ari amaraso, ahubwo ni vino yo mu muzabibu. Ni vino iva mu mbuto z'umuzabibu. Afata igikombe kirimo vino iva mu mbuto z'umuzabibu, arabahereza ati nimwakire munywereho mwese, aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya, ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Bityo vino ishushanya amaraso ya Kristo. Rusi yarabwiwe ngo fata intore yawe uyikoze muri vino isharira, ukoze mu maraso ya Kristo. Ariko kuki byiswe ngo nisharira? Amaraso ya Kristo kugira ngo azaboneke, abashe kutubera incungu y'ibyaha byacu, byanyuze mu mibabaro ishaririye.
nicyo cyatumye avuga ngo ukoze muri vino isharira. Ati ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpere none nkageza umunsi nzasangira namwe vino nshya. Hano hari ikintu numva ntarengaho tutavuze, nubwo twasobanuraga ibya vino, ariko hari ikintu dukwiye gusobanukirwamo hano. Yaravuze ngo ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpere none nkageza umunsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Kenshi na kenshi abantu basoma isomo bakumva ibi ni ibizaba ubwo Kristo azatungutse ku bicu, ubwo azadutwara mu ijuru, tugeze mu ijuru, ko izi mbuto z'umuzabibu bazazisangira natwe tugeze mu ijuru. Haba harimo kwishuka. Nagira ngo mbabwire yuko udasangira nawe uyu munsi wa none ntabwo azasangira nawe icyo gihe. Hari icyo dukwiriye kumenya ahangaha. Yaravuze ngo kugeza ubwo nzasangira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Ubundi ahantu hose iyo Bibiliya ivuze ubwami bwa Data cyangwa se ubwami bw'Imana, burimo imigabane ibiri. Hari ubwami bw'ubuntu, hakaba n'ubwami bw'ubwiza. Ubwami bw'ubuntu ni bwa bundi Pawulo yarenguriragaho ubwo yavugaga mu Baheburayo igice cya 4 umurongo wa 16 ngo nuko rero twegeye intebe y'ubwami bw'ubuntu tudatinya, tubabarirwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Ariko ubwami bw'ubwiza ni bwa bundi Yesu yavuze muri Matayo 24:38 ngo muzabona umwana w'umuntu aje yicaye ku ntebe y'ubwami bw'ubwiza bwe. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubwami bw'ubuntu ni ubuntu bw'Imana bukora mu mitima yacu, buhamwa n'igitambo cya Yesu ku musaraba Karuvari, kandi noneho bugatuma ubwami bwe buza mu mitima yacu. Buryo dusenga tuvuga ngo ubwami bwe buze, tuba tuvuga ubwami bw'ubuntu. Akagira intebe ye mu mitima yacu, akabonekamo icyicaro cye, akagiramo icyicaro mu mitima, noneho agaturamo, agategekera muri twe. Ubwo ni ubwami bw'ubuntu. Rero aravuze ngo ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpereye none nkageza umunsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Ntabwo azigera asangira natwe ku mbuto z'umuzabibu kugeza igihe tuzatunyoye dufite vino nshya, dufite ubuntu bushya bukorera mu mitima yacu, nibwo gusa tubasha gusangira nawe imbuto z'umuzabibu mu bwami bw'ubuntu. Hari ikintu hano dukwiye gusobanukirwa. Yaravuze ngo ntabwo nzanywa rwose ku mbuto z'imizabibu. Umuzabibu ubundi ni igiti kirandaranda kikagenda cyurira ku kindi giti nk'uko tubona amatunda asanzwe, noneho ukagira n'amashami. Aya mashami niyo yeraho imbuto. Rero yaravuze ngo ntabwo nzanywa ku mbuto z'imizabibu. Aya mashami ntabwo azigera abasha kwera imbuto. Kugira ngo byumvikane neza, reka mbasomere isomo. Yohana igice cya 15. Yohana 15 umurongo wa 1 haranditse ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawo uwuhingira. Umurongo wa 5 ngo nije muzabibu namwe muri amashami, uguma muri jye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ntacyo mubasha gukora mutamfite. Yesu niwe muzabibu, amashami ni twebwe n'abantu b'Imana n'abigishwa be, niwe babasha kwera imbuto. None aravuze ngo ndababwira ukuri ko ntazarya ku mbuto z'umuzabibu. Mwamashami y'umuzabibu mwe, mwabigishwa banjye mwe, ntabwo muzigera mubasha kwera imbuto ngo mbone izondya, keretse nidusangira vino nshya mu bwami bw'ubuntu. Nimuba mufite ubuntu bushya bukora mu mitima yanyu. Ngiki cyo yavugaga. Ibi rero kugira ngo bishoboke nuko umuntu abarwaye mwene wacu wa mugufi, uyu mugabo ukomeye uwo Rusi yahuye nawe akamugiraho umugisha, nuko akamubwira ati noneho igihe kirasohoye, aramubwira ngwino urye ku mutsima ukoze intore yawe muri vino isharira. Igihe cyo gukoza intore muri vino cyo gisohoye, umwanya w'imbuto ugiye kuboneka. Nuko aramubwira ati ngwino urye umutsima ukoze intore yawe muri vino isharira. Yicarana n'abasaruzi bamuha impeke zikaranze, arazirya, arahaga, arasigaza. Amagambo ndayakunda cyane. Arazirya, arahaga, arasigaza. Kugira ngo tubisobanukirwe neza, ndagira ngo wumve, tubanze dusobanukirwe neza icyitwa imbuto yari izo arizo. Ngo bamuha impeke zikaranze. Impeke
impeke abise baryaga ubundi ni ingano baryaga ingano. Mbese iyo birivuze ingano bishaka kuvuga iki? Kadusome muri Yoweri twumve izi ngano izo arizo. Igihe cyo kurya uwahumbye neza abasha kurya izi ngano, akarya agahaga ndetse agasigaza. Kadusome muri Yoweri igice cya kabiri. Yoweri igice cya kabiri turasoma ku murongo wa 18, 19, twongeye dusimuke dusome umurongo wa 23 na 24. Haranditse ngo maze Uwiteka agirira igihugu cye ishyaka, ababarira ubwoko bwe. Banze byumvikane ko babanje kubona imbabazi z'Imana, bamugireho umugisha. Nuko Uwiteka asubiza ubwoko bwe ati, dore ngiye kuboherereza ingano na vino n'amavuta ya elayo bibahaze, kandi sinzongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga. Ngiye umaze kumujyaho umugisha akaba amaze kubabarirwa, yohererezwa ingano na vino n'amavuta ya elayo. Amavuta nusoma muri Zekariya bazakuvuga ko ashushanya umwuka w'Imana. Vino twayisobanukiwe, ariko ubundi bavuze ingano, izi mbeke zisobanura ikizo. Umurongo wa 23, noneho munezerwe bantu b'Isiyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi ibavuba imvura y'umuhindo n'iyitumba nk'ubwa mbere. 24, imbuga zizasenderezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare. Izi ngano, izi mbeke zishushanya imvura y'itumba n'imvura y'umuhindo ngo ku rugero rukwiriye. Abundi abahanuzi bagiye bahanura bakavuga iby'umwuka wera, babihanuraga bavuga ngo ni imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Babigiranyaga n'imvura yagwaga mu gihugu cya Palestina. Imvura yaragwaga, yagwa noneho bigatuma imyaka imera ikera. Imvura y'umuhindo yakuzaga imyaka, noneho imvura y'itumba yatumaga imyaka yera igakomera. Noneho nicyo kigereranywa n'ahangaha n'ingano, nicyo kigereranywa n'ingano n'impeke, ngo munezerwe bantu b'Isiyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iyitumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizadendezwa nk'ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo asesekare. Ni ukuvuga ngo umuntu uhuye n'uyu mugabo mwene wacu wa bugufi, wahumbye neza nuhura nawe, maze amaraso yakagira icyo akora mu bugingo bwe, ubuntu bwe bugasaba mu mutima we, ubuntu bw'Imana bugakora mu mutima w'umuntu, akarya agahaga, akishimira ubuntu bw'Imana, akishimira kubana n'Imana, akanezerwa umunezero w'ab'ijuru. Umva uko Zekariya yabihanuye. Zekariya igice cya 9. Zekariya igice cya 9. Aha yahanuraga ibyabaye ku munsi wa Pentekoti. Ku murongo wa 15 ngo Uwiteka Nyiringabo azabarinda, bazatsemba ababisha bakandagire ku mabuye y'imihumetso, bazanywa basahinde nk'abanywi ba vino, buzure nk'uko inzabya zo ku nkokora z'igicaniro zuzura. Ngo Uwiteka azabarinda, bazatsemba ababisha bakandagire ku mabuye y'imihumetso. Ntabwo ari ababisha b'abantu, ahubwo ni abadayimoni, ni imyuka mibi ahantu ho mu ijuru ikorera mu bugingo. Iyo ngiyo arayitsemba, kandi ngo bazakandagira ku mabuye y'imihumetso. Aya mabuye ashushanya amasezerano y'Imana. Abasomye mu gitabo cy'Umugenzi mu gice kivuga Isayo gahinda gasaze, twasomyemo amagambo avuga ngo hariho amabuye yo gutarukiraho. Ariya ni amasezerano y'Imana. Nuko n'abantu bagundira amasezerano y'Imana, bikabatera kunesha ingeso zabo, bikabatera guhabwa umwuka w'Imana, ngo bazanywa basahinde nk'abanywi ba vino. Ku munsi wa Pentekote nibyo byabaye kubigishwa.
baranyoye umwuka w'Imana baragotomera ubuntu bw'Imana, umwuka w'Imana arabuzura kugeza ubwo abantu babarebye baravuga ngo aba bantu basinze ihira, banyoye vino, ngo bazanga basahinde nk'abanywi ba vino, ngo bazuzura nk'uko inzabya zo ku nkokora z'igicaniro zuzura. Ubuntu bw'Imana buragenda bukuzura umutima w'umuntu kugeza ubwo umuntu yumva yenda guturika. Ngo dufite ubutunzi mu nzabya zibumba. Urwabya ruroroshye cyane. Hari icyo naje kuvumbura muri urugendo, nuko umwuka w'Imana aremerera umubiri. Iyo umuntu bw'Imana bwuzuye umutima w'umuntu ajya kumva rwose pe ameze arerera. Urabona inka yenda kubyara yerera ikora hari ntabwo abasha kwihanganira kuguma hamwe, yumva yahaguruka akagenda akavuga ibimurimo, ntabwo abasha kubibika ngo yihangane. Ngo bazuzura nk'uko inzabya zo ku nkokora z'igicaniro zuzura. Ngo maze uwo munsi Uwiteka Imana yabo izabakiza nk'ukiza umukumbi w'abantu be, bazamera nk'amabuye meza atatse ku ikamba akizwe hejuru y'igihugu cye. Ngo erega kugira neza kwe ni kwinshi, kandi ubwiza bwe nabwo ni bwinshi. Ingano zizatera abasore kubengerana, kandi vino y'umuhama nayo izatera abakobwa kubengerana. Nguwo wahumbye neza aramubwira ati ngwino urye unywe, ukoze intore yawe muri vino. Yicara n'abasaruzi ararya, bamuha impeke zikaranze ararya, aranywa, arahaga, arasigaza. Nuko ngo ingano zizatera abasore kubengerana. Ubuntu bw'Imana bubengerana umutima w'umuntu kugeza ubwo abantu bamuri akavuga bati ni ukuri uriya muntu yabanye na Yesu. Cyo gituma mu gice cya 10 cya Zekariya 1 handitse ngo nimusabe Uwiteka imvura mu gihe cy'itumba, muyisabe Uwiteka urema imirabyo, nawe azabavubira imvura y'umurindi. Umuntu wese azamumereza ubwatsi noneho mu rwuri rwe. Uwahumbye neza ntabwo azakomeza kunywa ko abasore bavomye gusa, ahubwo nawe ubwe yigira ku isoko akavoma, akagotomera, akarya, akanywa, agahabwa ubuntu bw'Imana. Umwuka w'Imana kuzura muri we. Bowazi yabwiye Rusi ati ngwino urye ukoze intore muri vino isharira. Nuko yicara n'abasaruzi bamuha impeke zikaranze, arazirya, arahaga, arasigaza. Iri jambo ngo arasigaza niryo kwitaho. Buriya nta muntu wariye muri ubu buryo ubuntu bw'Imana ushobora kubyibikira ngo bigume muri aceceke bikunde. Ntabwo bishoboka. Ntabwo yabika muri ngo bishoboke. Mose yazamutse ku musozi amarana n'Imana iminsi 40, ararya, arahaga, ariko igihe yamanutse ubwiza bw'Imana burabagirana mu maso ye. Mu Kuva 33 muzabisangamo. Amanuka ubwiza bw'Imana burabagirana mu maso ye, n'abamubonye nabo bamenya yuko yabanye n'Imana. Igihe Yesu yagaburiraga abantu, katubivuga tubisoma ni muri Yohana igice cya 6. Yohana igice cya 6 agaburira abantu 5,000. Ntabwo bariye ngo bahage birangirira aho ngaho, ahubwo ijambo ry'Imana ratubwira igice cya 6 umurongo wa 12 ngo bamaze guhaga abwira abigishwa be ati nimuteranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfa ubusa. Barateranya buzuza intonga 12 z'ubuvungukira bwa ya mitsima 5 y'ingano. Ubwo abariye bashigaje, barariye, barahaga, barasigaza. Ababwira guteranya ubuvungukira kugira ngo babutware bashyire n'abatageza aho ngaho, nabo bagende basogongera bamenye ko Uwiteka agira neza. Uwahuye n'uyu mugabo ukomeye wahumbye neza ararya agasigaza, ntabwo abyibikira umutima ngo abyigumane birangira aho ngaho. Umunsi umwe Petero baramubwiye ngo noneho nta kibazo, reka twemere ko yakugiye bagiriye neza, ariko nimwicecekere, ntimuzajye mubivuga, muzajye mwirorera. Aravuga ngo ntabwo twakwimaganya ngo tureke kuvuga ibyo twumvise n'ibyo twabonye. Hari ibyo bumvise mu bugingo bwabo, hari ibyo babonye ibyishishiro ry'umuntu ritigeze kubona, ibitarigeze kwinjira mu mutima wabo byinjiyemo.
maze bararya barahaga, ubuntu bw'Imana burabahaza, ntabwo babashaga kwiyumanganya. Igihe kimwe muri Yeremiya 20, Yeremiya yigeze gushaka guceceka ngo yiyumanganye, aravuga ati Mana, ati warambeshye, ndabivuga bakankubita, bakandenganya, bakankubita mu isayo, bakanjugunya mu isayo, imisundwe ikandya, ati wewe wiyicariye mu cyubahiro cyawe mu ijuru ntabasha kugukubita, ati none kuva uyu munsi ndacecetse ntabwo nzongera kuvuga. Ariko uwahumbye neza ntabwo abasha kwiyumanganya, arasigaza. Yari yumanganyije ngo ajya kumva ngo yumva umuriro ngo uragurumana mu magufwa ye, aravuga ati yewe, ati naturika ndamutse ntabivuze. Arangije arongera aravuga avugira Imana. Uwariye neza arahaga agasigaza. Rusi yarariye arahaga, si uguhaga gusa, ahubwo twasomye ngo ararya arahaga arasigaza. Nuko umurongo wa 15 ahagurutse guhumba, Bowazi ategeka abahungu be ati uhumbe no hagati y'imiba, ahumbe no hagati y'imiba ntimumucyahe, kandi mumusohorere zimwe mu miganda, muzisiga zihumbe ntimumuhane. Uwahumbye neza ntabwo araryoherwa kumva yakomeza, arongera agahumba, ntabwo arekera aho ngaho, arongera kumva yajya mu ijambo ry'Imana. Niwe urushaho kugira inyota y'ijambo ry'Imana, maze yasoma akumva akajya kumva no hagati y'imiganda. Soma no muri Rusi, soma no muri Matayo, umwuka w'Imana akajya amubwira ngo soma na kiriya gitabo, zana no kugana Yesu, zana n'uwifuzwa ibihe byose. Nuko agasoroma hagati y'imiganda, agahumba hagati y'imiganda. 17 ngo nuko ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba. Iri jambo ngo nimugoroba niryo kwitaho. Ubundi iyo bigeze nimugoroba izuba rirarenga. Nyamara Bibiliya hari ikivuga, Malaki 3:20, Malaki 3:20 hari icyo bavuga, haranditse ngo ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mu kiragire nk'inyana zo mu kiraro. Hari uwiswe izuba ryo gukiza, izuba ryo gukiranuka. Mwebwe abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza. Iri zuba ryo gukiranuka rirasira umuntu rifite gukiza ni irihe? Matayo igice cya mbere umurongo wa 21, azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari uzakiza abantu be ibyaha byabo. Nta wundi mukiza utari Kristo. Ubwo ari ukiza rero, ni nawe zuba ryo gukiza rirasira abantu rifite gukiza mu mababa yaryo, zuba ryo gukiranuka. Noneho hari ikintu gitangaje, nuko Rusi nyuma yo kurya agahaga ntabwo yarekeye aho ngaho, ahubwo nyuma yuko ahumbye neza, nyuma yuko ahuye n'umugabo ugira neza, akamubabarira, akamuruhura, akamumara umubabaro, nyuma yuko abwiye ngo noneho ngwino urye uhage, ibyo byose ntabwo yarekeye aho ngaho, ahubwo yarakomeje arahumba ngo ageze igihe izuba rirenga. Uwahumbye neza akaba yarasobanukiwe n'ubuntu bw'Imana bo mu ijambo ry'Imana, yarasogongeye akamenya ko Uwiteka agira neza. Niba urushaho kumwegera, niba urushaho kwigira ijambo, niba urushaho gushakashaka ubuntu bw'Imana, ahorana inyota yo gukiranuka, kugeza ubwo zuba ryo gukiranuka Yesu Kristo azahaguruka ku ntebe y'imbabazi, aribwo byiswe ngo ni ku mugoroba. Arahumbageza nimugoroba, arazikorera, ajya mu mudugudu. Nyirabukwe abona izo yahumbye, kandi akura mu gikondore byashigaje arabimuha. Aya magambo ndayakunda cyane, ndayakunda. Mwumva wahumbye neza, nshuti muvandimwe. Mu gihe twiga ibi ngibi, ndagira ngo ugiranye n'imibereho yawe umenye nawe warahumbye neza. Mbese nawe wahumbye neza? Mbese nawe wigeze uhura n'uyu mwene wacu w'ubugufi? Mbese wigeze uhura n'uyu mugabo w'umutunzi w'imbabazi, uyu mugabo ukomeye witwa ukomeye, mwene wacu wa bugufi? Wigeze uhura nawe? Wigeze usogongera kweba abahungu bavomye muragotomera? Mbese yigeze akumara umubabaro, umugiraho umugisha rwose? Cyangwa ntabwo uri muri abangaba? Wahumbye neza nuko nguko ameze. Ibi byandikiwe kugira ngo bitubere akabarore, twisuzume ubwacu. Mbese nawe ujya ubasha kurya ugahaga ndetse ugasigaza? Rusi yarariye arahaga arasigaza, ku buryo yageze ngo no mu rugo nyirabukwe aramubona,
aranditse ngo nyirabukwe abona izo yahumbye, ntabwo abasha kubyigumanira, ntabwo abasha kubibika, ahubwo na nyirabukwe arabibona. Hari impamvu bakoresheje ijambo nyirabukwe. Ubundi Bibiliya iravuga ngo birakomeye ko umukazana abana na nyirabukwe amahoro, ariko noneho nyirabukwe abasha kubona imbuto z'ibyo yahumbye imbere y'uyu mutunzi ukomeye mu murima we, abasha kubibona. Uwahumbye neza azabana neza na nyirabukwe, azabana neza na nyina, azabana neza n'ababyeyi, azabana neza n'abavandimwe be, azabana neza n'abavandimwe be. Nuko ngo nyirabukwe abona izo yahumbye, kandi Rusi akura mu gikondoro ibyo ashigaje arabimuha. Uwahumbye neza ntabwo abasha kubyigumana, ahubwo akabaka mu mutima ibyo umwami Imana yamubwiye, akabaka mu mutima bwa buntu bw'Imana, za ngano yari yagahaga, maze akagaha no ku bandi. Nguyu uwahumbye neza. Kandi ndagira ngo wongere wibaze niba warahumbye neza nk'uyu nguyu. Niba warahumbye neza, hari amagambo nshaka ko dusorezaho ari ku murongo wa 22 ngo nawe mabwira Rusi umukazana bati mukobwa wanjye ni byiza kujyana n'abajabe be kugusanga mu murima wundi. Niba warahumbye neza, ntukabe mu murima w'uyu mwene wacu wa bugufi, ntukabe mu murima w'uyu mutunzi imbabazi. Komeza uhumbe, ukomeze ushakashaka ubuntu bw'Imana kugeza aho izuba rirengera. Nuko akajya aguma mu bugufi bw'abaja ba Bowazi, akajya ahumba ageza aho barangirije gusarura sayiri n'ingano, kandi abana na nyirabukwe. Uzakomeza uhumba kugeza ubwo isarura rirangiye, kugeza ubwo umugoroba uzaba ugeze Kristo yagurutse kureba imbabazi. Icyo gihe noneho nibwo uzabasha kuba mu bwami bw'Imana. Ariko naho waba warahumbye neza, ukageza ugacikiriza, ugasubira mu nzu nk'uko byagenze kuri Rusi, ngo asubiye mu nzu akanya gato, ugasubira iwanyu mu mubiri, najya ngo nkubwire ngo ufite ingorane. Tuza kubona mu gice cya 2 cy'iki cyigisho. Umwami Imana kugire neza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data wirukiranuka, mubyeyi wacu wa bugufi, mwene wacu wa bugufi, turagushimye cyane, turaguhimbaje kuko uba hafi y'umuntu wari wese muri twe, ndetse ngo wese abasha gukora akabakabye. Izina rye rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko wemeye kwihwanya natwe, ukambara umubiri n'inyama n'amaraso nk'ibyacu kugira ngo ubashe kuducungura. Tugushimiye ko abemera kuza mu murima wawe babasha guhabwa ubuntu bwawe, bakarya bagahaga ndetse bagasigaza. Nuko turagusiye kugira ngo tubashe kuguma mu murima wawe, mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Amen.